ikindi ni uko turi kodinga kugira ngo umuntu utabashije kwitabira nawe azabashe kubyumva wenda cyangwa n'uwaje akererewe cyangwa n'uzamo hagati. Rero Imana ibahe umugisha mwese, mwakoze. Turakomereza rero aho ejo twari tugeze. Turimo turiga ku bijyanye n'iminsi y'imperuka, iminsi ya nyuma. Twize ibintu byinshi bitandukanye kuba twatangira. Twahereye ku bijyanye n'urupfu rwo mu mubiri, tubyigaho numva ku buryo nta kibazo dufiteho, turabyumva neza. Nicyo Bibiliya yigisha ku bijyanye n'urupfu rwo mu mubiri, nacyo twabonye ko ari nayo ntambwe ya mbere igana ku mperuka. Cya kabiri twabonye ku bijyanye no kuzamurwa kw'itorero, ushobora kubaho anytime, igihe icyo ari cyo cyose uhereye ubu ngubu. Twarabibonye kandi tubona ko bizaba mu kanya nk'ako guhumbya, nta n'ibimenyetso bindi bizabibanziriza, kuko ibyo ngibyo nyine bizaba nk'uko umujura aza nuko n'ako kanya. Twabonye kandi ejo no kuwa gatatu tumaze iminsi tureba ibijyanye n'imanza zo mu nzu y'Imana, tubona uko abizera nibagera mu ijuru bazacirwa imanza zijyanye n'imirimo bakoze. Tunabona kandi yuko hazabaho n'ingororano, nazo twarazirebyeho ejo, zo mu buryo bwose. Tubona yuko atari ingororano gusa z'ibyo kuvuga ngo abantu bakoze umurimo w'Imana n'ibyo twita umurimo w'Imana, ahubwo ari ingororano z'ikintu cyose cyiza kibaho umuntu yakoze hano ku isi, ko umuntu azakigororerwa n'Imana. Hariya tubona ko nta munyabyaha uzagera kuri iriya ntebe y'imanza ya Kristo. Iriya ni intebe y'imanza ya Kristo izasuzuma imirimo y'Abakristo, kuko iyi mirimo izasuzumirwa hariya, Pawulo yaravuze ngo urufatiro rwayo ni Kristo. Imana ibahe umugisha rero, ko ubwo turakomereza aho ngaho, kereka niba hari ikibazo ku by'ejo twize cyangwa se igitekerezo ikintu mwumva tutasimbuka, otherwise turakomeza. Stadias? Nongeye kubasuhuza, mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Nagira ngo nk'uko wagiye udufasha, cya mbere wenda ndisabira, ntabwo byankundiye yuko hari study twakoze ntakurikiye ku bintu bijyanye na rapture. Sinzi dukorera brief, just a short summary icyo mwabonye. I'm sorry ntabwo nashoboye gukurikira kuri YouTube kugira ngo nari mfitemo ibintu, ntabwo byankundiye kureba. Amanze urakoze cyane. Wenda ntituri bujye ku kintu cyose, kuko nyine hari audio hakaba na YouTube dushobora gukoresha, ariko mu magambo makeya icyo twabonye ni uko Yesu yasezeranyije yuko azaza gutwara itorero. Ubwo ndimo ndasubira inyuma kugira ngo ndebe kujyana no kuzamuka kw'itorero, ndetse akaba ari umunsi wo kuzamuka kw'itorero. Twabonye ko tuwita ibyiringiro by'umugisha, tubona muri Tito ibice 2:13 havuga ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha, blessed hope, ariko kuzaboneka k'umwami wacu Yesu Kristo. Icyo ikindi twabonye ni uko bizaba process y'uko bizagenda. Twabonye yuko nyine ntawe uzi uwo munsi n'isaha igihe bizabera, nta muntu ubizi. Twabonye ko umwami Yesu azaza ku bicu, Abatesalonike ba mbere ibice 4:15 n'Abakorinto ba mbere ibice 15. Twabonye ko azaza ku bicu akavuza impanda, n'impanda ya marayika ukomeye. Icya mbere kizabanza kuba nuko abapfuye muri Kristo bazabanza kuzuka, bagahambikwa imibiri mishya, natwe bazaba bakiriho tugahindurwa, ibyo twise glorification, ari nayo step ya nyuma nyine y'agakiza kacu, cyangwa se guhindurwa abana ariko gukizwa kw'imibiri yacu, tugahabwa imibiri nyine itari imibiri nk'iyi ngiyi y'icyaha yandujwe n'icyaha, ahubwo ari imibiri yo mu buryo bw'umwuka tuzanabanaho iteka ryose. Tubona ko rero ibyo bishobora kuba anytime uhereye ubu ngubu, kandi twabonye ko impanda nyine abantu bazayumva ni babandi biteguye, bazaba nyine bari maso, nk'uko bitubwira ko abizera Yesu Kristo ari abana b'umucyo, bagendera mu mucyo, kandi ko Imana itaturemeye nyine umujinya. Ari nayo mpamvu tuba dusenga, twiga ijambo ry'Imana, duterana na bene data, kandi tubona yuko nyine Bibiliya itubwira ko dukwiriye kwitegura neza kugira ngo tutazakorwa n'isoni,
ubwo umwami Yesu azaba aje tukamwakira tubebera cyangwa se dufite ipfunwe bitewe n'uko asanze tutari aho tugomba kuba cyangwa se tutakoraga ibyo dukwiriye kuba dukora cyangwa se twicuza ko hari ibindi byinshi cyane tutabashije gukora kandi twari tubifitiye uburyo. Tubona rero yuko muri iki gihe nyine abizerwa basaba kurushaho gusenga no kurushaho guterana kwera uko umunsi ugenda wegereza. Hanyuma tubona yuko nitumara kuzamurwa tuzahurira n'abapfuye mu kirere. Twabonye cyane mwenda nasorezaho nuko umwami Yesu atazigera agera ku isi ahubwo azahagarara mu bicu, hanyuma tumusanganire nyine mu kirere, kandi abatizera ntibazamubona, nta nubwo bazanamenya nyine uko kuza kwiwe, uko uzatungura abantu, ko biri bitubwira. So nuko nguko twabibonye muri makeya, tubona yuko usibye urupfu niyo step ya nyuma bambe ikurikiraho nyuma y'uyu munsi. So ishobora kuba uyu munsi kereka umuntu apfuye, ariko abazaba bakiriho bashobora kuzahita babibona. Bibayeho uyu munsi twese twagenda nitanabaho tuzapfa. So nicyo kintu gikurikiyeho mu bijyanye n'iki gihe turimo cy'ubuntu bw'Imana n'itorero. So muri ncamake n'ibyo ngibyo, sinzi niba wenda hari ikibazo kiri specific cyangwa se igitekerezo kindi watwongereraho umvishe ushaka kongeraho, niba nta kigo turi bukomeze. Iyo niyo summary twabonye ku bijyanye na rapture. Thaddeus aravuze ngo arakoze. So I hope ko nta muntu ufite ikibazo kuri ibyo, kuko tumaze kurenzaho n'indi topic ijyanye n'urubanza, imanza zo mu nzu y'Imana. So rero niba nawe turakomeje, ugira ikibazo zo kwandika cyangwa kuzamura akaganza. Thaddeus arakoze kugira. Yes. Ya wenda impamvu nabitekerezagaho cyane na ahantu wenda turi bubihurize n'ibyo turi bwiga uyu munsi cyane ku bijyanye no watubwiye ko tuziga kuri great persecution. Great tribulation cyangwa great persecution is the same. Sinzi wenda ikibazo nabaza kuri rapture, icyo gihe great tribulation izaba after the rapture or before the rapture? Icyo kibazo turagisubiza none ahangaha muri kuko rapture mu byo turi bwigemo turareba n'igihe izabera, bambe great tribulation igihe izatangirira. Gusa ukurikije ko inyigisho iteguye nuko kuzamurwa kw'itorero bigaragara ko niba kuzabaho igihe icyo ari cyo cyose, ni ukuvuga yuko twakabaye dutegereje great tribulation bitabaye ibyo ngibyo. Ariko reka dusome turebe, wenda we will continue to discuss it hamwe n'ibyanditswe turi buze kugenda dusoma. Reka dusome rero imfashanyigisho, mfite icyongereza n'ikinyarwanda, yose nayishyize muri chat. Avuga ngo iyi nyigisho ubundi nanone yitwa igihe cy'amakuba cyangwa se igihe cy'imibabaro, the doctrine of tribulation. Akenshi bakunda kuyita gutyo kugira ngo batandukanye ibice bibiri bigize icyo gihe, igihe cy'imibabaro n'igihe cy'imibabaro ikabije. Great tribulation and great tribulation kigizwe n'igihe cyose cy'imibabaro nk'uko tuza kubona mu byanditswe byera turi busome. Hanyuma reka duhere rero ku cyanditswe kiri muri Yesaya 61 igice cya mbere kugeza ibice 61 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri. Chantal, ushaka kubaza cyangwa hari igitekerezo ufite? Okay. So hagira udusomera, ufite Bibiliya y'Ikinyarwanda arabadufashije. Adusomere Yesaya 61 umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri. Abenshi turawuzi kuko twawusomye kenshi. Yesaya 61 umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri. Tugerageze kwihuta uyu munsi kuko it's so detailed ku buryo bushobora gufata umwanya munini. Adusome Yesaya 61 umurongo wa mbere kugera kwa kabiri. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka
n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose. Amen. Amen. Hari ibihe bibiri batubwira muri ibi byanditswe, wenda Emira akiriho yatubwira ni ibihe bibiri tubona byagenwe n'Uwiteka twiga hano muri Yesaya 61 umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Wenda ku murongo wa kabiri specific. Bimwe ndabona harimo umurongo wa kabiri harimo ko harimo kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi no guhorera inzigo. Hari ukumenyesha abantu umwaka w'imbabazi, hari kuba Imana izahoza abantu ikanahora n'inzigo. Okay. Emira arakoze. Turabona ko hano nkuko nyine yabidusomeye hari ibihe bibiri tubona Yesaya yarimo ahanura byose byari kuzaza. Igihe cya mbere ni umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, none igihe cya kabiri ni igihe nanone cyo guhora inzigo no guhoza abarira bose. Guhora inzigo sinzi uko mu Cyongereza bahasoma bahavuga. Ari umuntu ufite Yesaya 61 umurongo wa mbere n'uwa kabiri mu Cyongereza cyangwa mu Gifaransa nta kibazo, bose tukunda kuzifashisha kugira ngo twumve neza. avuga iki cya kabiri cyangwa mpere ku murongo wa mbere? Wa mbere n'uwa kabiri. The Spirit of God is upon me, because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim the freedom for the captive, and release from the darkness for those prison, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn and provide for those who grieve in Zion. Amen. To bestow on them. Yeah. Thank you so much. So mu Cyongereza aho babivuze ko umwe ni umunsi watubwire iyo minsi ibiri, umunsi w'imbabazi n'umunsi wo guhora inzigo, ko babivuga mu Cyongereza aho Thaddeus. The year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God. Okay. So umunsi wo guhora inzigo, the day of vengeance, and the year of the Lord's favor, cyangwa se the Lord's grace, the Lord's mercy. With translation zimwe na zimwe niko zivyita. Reka dusome nanone Luka ibice 4 umurongo wa 16 kugeza kwa 21. Hari ibihe bibiri tubonye Imana yagennye ko bizabaho, ari igihe nyine cy'izo mbabazi no kubohora imbohe no kuvura abafite ibikomere mu mutima, n'igihe cyo guhora inzigo. Afite Bibiliya dusomera Luka ibice 4 umurongo wa 16 kugeza kwa 21. Dusome. Ajya i Nazareti iyo yarerewe ku munsi w'isabato, yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye, arahagarara ngo asome. Bamuha igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, arakibumbura, abona igice cyanditswemo ngo umwuka w'Uwiteka ari muri jye. Nicyo cyatumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa, n'impumyi ko zihumuka, no kubohora ibisenzegeri, no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi. Amaze kubumba igitabo, agisubiza umurinzi w'inzu, aricara. Abantu bose bari mu isinagogi baramutumbira. Nuko atangira kubabwira ati, uyu munsi ibyo byanditswe bisohoye mu matwi yanyu. Amen. So ikibazo hano kirabaza ngo, ndukurikije ibyo twasomye muri Yesaya 61:1-2 no muri Luka 4:16-21, ni ikihe gihe muri ibi bibiri cyasohoye imbere y'abumvaga Yesu icyo gihe? Musome neza murabona Yesu yasomye ibi byanditswe twasomye muri Luka 61, ariko agira ahantu agarukira. Ntago yasomye umurongo wa mbere, asoma n'umurongo wa kabiri, ariko umurongo wa kabiri awucamo kabiri. Sinzi umurongo wa kabiri ushobora kongera kuwudusomera kugira ngo tubigereranye n'iyi ngiyi wumve ukuntu umurongo wa kabiri nyine yawuciyemo kabiri.
uwo muri Yesaya cyangwa muri Yesaya. reka turebe. 61 umurongo wa 2. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose. So urumva rero harimo ibintu bibiri. Mu murongo wa 2 havugamo umwaka w'imbabazi z'Uwiteka ndetse no guhora n'umunsi w'inzigo wo guhora inzigo. Inzigo rero Yesu ageze aho we ntabwo yigeze abivugaho, ahubwo ahise avuga ngo yari garukiye kuvuga ngo ndababwira, avuga ngo no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi, ashyiraho full stop. Arangije arababwira ngo uyu munsi ibyo byanditswe bisohoye mu matwi yanyu. Yavuze ngo uyu munsi ibyo byanditswe bisohoye mu matwi yanyu. Kandi twabonyemo ko hari ibihe bibiri hariya batubwiye. So hari igihe kimwe rero cyasohoye muri ibi ngibi batubwiye, which I think can be obvious. Mwese karibu. Umuntu ushaka kugira ikintu aza kuvuga aze kuzamura ikiganza, nta zindi protocole n'imwe. So twabona yuko ikijyanye n'umunsi umwaka nyine umwami agiriyemo imbabazi cyo cyarasohoye uhereye igihe Yesu yabivugiye. Ariko igihe kindi yirinze kukivuga. Igihe kindi kivuga ntabwo twabyumvise, wasubiramo. Okay, nari mvuze ko iyo usomye hano muri Luka mwanze gusubiza ndimo ndabisubiza. Yarabwiye ngo yarasomye agace ka mbere agarukira kuvuga by'umwaka umwami agiriyemo imbabazi, ariko iby'umwaka wo guhoramo inzigo ntiyabisoma. Arangije aravuga ngo ibyo byanditswe bisohoye mu matwi yanyu uyu munsi. So bigaragaza rero yuko uhereye icyo gihe Yesu yabivugiye, igihe cy'imbabazi z'Uwiteka cyangwa se favor cyangwa se grace y'Uwiteka cy'ubuntu bw'Imana cyatangiye muri icyo gihe cyarasohoye, ariko ntago tumubona arimo avuga yuko noneho igihe cyo guhora inzigo nacyo gisohoye. So tubona rero yuko mu maso y'abumvaga Yesu, nk'uko kino kibazo cyabazaga, umunsi Uwiteka agiriyemo imbabazi no kubohora imbohe no guhumura impumyi nk'uko yabivuze, no guhoza abarira n'ibisenzegeri n'ibindi, ibyo ngibyo byarasohoye kuko nibwo butumwa bwiza Yesu Kristo yazanye. Hanyuma igihe cyo guhora inzigo cyo cyari kitarasohora ukurikije ibyanditswe ibyo Yesu yasomye aho ngaho. Sinzi niba ariko twese tubibona cyangwa se niba hari undi ufite ukundi bibona cyangwa igitekerezo cyangwa icyo ashaka kongeraho, otherwise turakomeza. Biri clear twese? Biri clear, ndumva biri clear. Okay, murakoze cyane. Ku kijyanye n'umwaka w'imbabazi cyo ndumva ko twese turabizi ko turi mu gihe cy'ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana mu gihe cy'itorero. Hanyuma rero Bibiliya hano handitse ngo Bibiliya yerekana ko hari igihe cy'umujinya w'Imana no guhora inzigo, aho uburakari bwe buzasukwa ku isi yose, cyane cyane Abisiraheli n'Abagiriki, abo mu isi batari Abisiraheli. Nagira ngo dusome muri Abakorinto ba mbere ibice 10:32 kugira ngo bidufashe kumva iyo tuvuga Abagiriki n'Abisiraheli n'itorero uko tubitandukanya. Wasubiramo dusome? Dusome Abakorinto ba mbere ibice 10:32. Reka dusome Abakorinto ba mbere ibice 10:32. Handitse ngo ntimukabera Abayuda ikigusha cyangwa Abagiriki cyangwa itorero ry'Imana. Amen. Hano impamvu umurongo ugira ngo wawuzanyemo nuko hari aho biba ngombwa ko turi buze gutandukanya ibi byiciro. Hari Abayuda n'Abisiraheli nyine kandi bafite n'idini ryabo icyo gihe nk'uko Pawulo yabyigisha aho ngaho, cyane cyane bafite n'ibyo baziririzaga n'ibindi byinshi, arimo ababwira ngo nakabera ibigusha.
hakabaho itorero rya Kristo rigizwe n'abizera Yesu Kristo, abavuye mu mahanga, abavuye mu bayuda, abavuye no mu bagereki, abo bose bahuriye ku kwizera Yesu Kristo, bakaba baravutse ubwa kabiri babyawe n'Imana kubw'Umwuka wera. Noneho hakabaho n'abo mu isi, n'ibyiciro bitatu. Hanyuma rero tuza kubona ko itorero rizakizwa umujinya w'Imana n'urubanza rwo guhora icyaha. Sinzi ko ari ngombwa ko dusoma ibi byanditswe, wenda twasoma Abatesalonike ba mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa 10, bisa n'ibyo twagiye twiga mbereho, ubwo ntituragera nyirizina ku cyo uyu munsi tugiye kugira, ariko twasoma Abatesalonike ba mbere igice cya mbere umurongo wa 10, kigaragaza ko itorero rizakizwa umujinya w'Imana. mpere ku musoma umurongo wa 10 wonyine, wenda ahera ku wa 9 n'uwa 10. ngo kuko ubwabo bajya bavuga uburyo twabasuye nuko mwahindukiriye Imana mwimuye ibigirwamana, ngo mubone uko mukorera Imana nyakuri kandi ihoraho, no gutegereza umwana wayo uzava mu ijuru, we yazuye mu bapfuye, ari we Yesu, uwo uzadukiza umujinya uzatera. Akoze cyane. Iryo ni irya mbere isezerano Pawulo arimo abwira Abatesalonike ko umwami Yesu wa mujinya tubona wo guhora Imana izazana, itorero yababwiye ko bazakizwa uwo mujinya uzatera. Uwo mu Baroma ntitwasomye, ariko nabo bavuga ko abari muri Kristo Yesu batazacirwaho iteka. Twasoma wenda nanone ibice 5 muri icyo gitabo ku murongo wa 2. Dusome Abatesalonike ba mbere 5:2. Kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro. Okay. Somera 9. Umurongo wa 9. Ariko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. So reka turekera, ariko kereka niba hariho wenda ikibazo cyangwa ikindi gitekerezo, ariko turabona yuko itorero rizakizwa umujinya w'Imana nk'uko Pawulo yabibandikiraga, ndetse mu Batesalonike ibice 5 umurongo wa mbere dufite natwe umunsi w'umwami wacu Yesu Kristo, atari wa munsi w'umujinya, ubwo nyine tuzazamurwa nk'uko twabibonye mu nyigisho iheruka ijyanye no kuzamurwa kw'itorero. Hanyuma ibijyanye n'umujinya w'Imana uzasukwa rero ku batuye isi nk'uko turi buze kubibona mu ntangiriro. Turatangira tubona yuko itorero ryo ritari mu bazasukwaho uwo mujinya, ahubwo riri mu bazakizwa uwo munsi w'Uwiteka. Yesterday cyangwa kugira icyo avuga. Hari ahantu humvise neza, wenda nambaye nuko hari mfite umwana ukuntu yarandangaje, ni buryo cyo gerageze nyine kutwereka ibyiciro by'abantu batatuze: abayuda, uvuga abanyamahanga, yego, uvuga n'abapagani n'itorero. Yes. Sinzi mu itorero ryo ntabwo abayuda barimo. Wenda kugusubiza, icya mbere nuko ibyo bice ni Pawulo wabivuze. Pawulo niwe wabivuze mu Bakorinto ibice 10:32, yavuze ngo twirinde kubera ikigusha abayuda n'itorero n'abagiriki, ari bo muri rusange twita abanyamahanga. Ariko tubona yuko mu by'ukuri muri Kristo Yesu cyangwa se mu itorero uyu munsi harimo koko abahoze ari abayuda n'abahoze ari abanyamahanga, ariko tubona ko muri Kristo Yesu ntihariho umuyuda, ntihariho n'umugiriki, ntihariho imbata, ntihariho uwigenga. According to our history, aho ko twakijijwe koko bavuga ko harimo abanyamahanga, ariko our identity in Christ uyu munsi nuko twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo, turi itorero, ntihariho umuyuda n'umugiriki, kubera ko iyo bombi binjiye muri Kristo rwa rusika rwabatandukanyaga ruvaho bakarema undi muntu umwe mushyashya, ari we mu Kristo. Yes, nicyo nashatse kuvuga. I think ko nyine ibyo bice wabibona ukurikije amateka, ariko ukurikije the identity today nabo mu itorero.
kandi hari ahantu nanone dusomye mu Batesalonike yes 5:2 muri abo ngaho Paul avuga umurongo wa kabiri ngo for you kabiri ngo for you yourself are fully aware that the day of the Lord will come like a thief in the night. Tukongera dusoma n'ahandi sinzi wenda maybe nshobora kuba nihuse ariko wenda waba ndeka manze I'm sorry ariko numvaga yuko wenda byari bincyanzemo ukuntu the church none they are not gire naringizemo confusion niba aba bantu the church Paul arimo kuvuga niba n'abayuda batari part of people bisubi sobanura sinzi wenda reka niba hari abandi bashaka kugira icyo bavuga kuri ibi ngibi ndetse naho ari gihe hari ijambo ariko wenda hari ikindi cyanditswe turi buze gusomamo nanone kibisobanura kuko Abisiraheli okay yes Emile murakoze naringi Emile yabanza noneho Emile nawe agakurikira naringiye kuvuga kuri icyo uvuze cyuko tuzakizwa umujinya w'Imana ndavuga nti na Yohana yabivuzemo igihe yabatizaga abonye ngo abafarisayo n'abasadukayo baje kubatizwa igihe yigishaga abatiza babwira yuko Kristo azaza ngo mwabana b'inciramwe ngo ninde ubabwiye guhunga umujinya uzatera nawe yavuze aka kantu kuko hari uwo mujinya uzaza kandi asobanura ko abo bantu baje kuri Kristo bahunze uwo mujinya bihura na bya bindi batubwiraga yuko twebwe abakristo bazakizwa uwo mujinya bakoze cyane Esemeri nagira ngo nse n'usubiza gato inyuma ikiganiro muri kunyumva yego turakumva Tedus yarabaje ikibazo cyiza cyangwa se ni topic ni nziza nagira ngo tuzanayigarukeho neza nibishoboka kuko niho dufite confusion nk'abakristo turizera ariko ntago tuzi aho tujya ntituzi nibizaba uko end up bavuga ko tuzajya mu ijuru tsabona ubugingo buhoraho ariko mu by'ukuri results ibyo bihe bibiri Yesu yarabivuzeho iratandukanye hari umwaka w'imbabazi hakaba n'umwaka wo guhora inzigo nacyo Tedus yashatse kubaza hari umwaka w'imbabazi uko mbitekereza nuko mbyumva ni ku bantu bose n'abayuda barimo ariko kuko abayuda batakomeje kwizera ibyo kuza k'umwami Yesu bazabona iyo phase ya kabiri bo bazafitemo chance yuko bashobora kuzarokoka iyo nzigo kuko bazayinje muri phase ya kabiri ubwa kabiri Yesu Kristo nagaruka azaba aziye ku bayuda cyane cyane kuko abandi igihe cyabo kizaba cyarangiye nibaza ko ariho wenda twaganira cyane tukumva neza nibaza ko icyo Tedus yashatse kuvuga cyangwa se yashatse no kubaza yego you are right nibyo Emera ibyo avuga nibyo natade kuko ikibazo gusa nuko turimo turihuta cyane turaza kubisoma byose tubibone wenda icyo nari ntinzeho kucyo Tade yaravuze cyuko nyine mu itorero harimo abayuda n'ubundi harimo n'abagiriki harimo n'abanyamahanga yego nabyo nibyo ubirebeye muri ku ruhande rumwe muri perspective imwe twese wavuga ko harimo abayuda ko harimo abanyarwanda harimo Abisiraheli ndetse n'intumwa n'abatugejejeho ubutumwa bwiza guhera mbere na mbere abenshi harimo n'Abisiraheli ariko isomye Abagalatiya ibice 3 niho nashatse kuvuga mu kanya ku murongo wa 26 kugeza kuri 28 avuga ngo mwese muri abana b'Imana mubeshejwe no kwizera Kristo Yesu kuko mwese ababatirijwe muri Kristo mwambaye Kristo none ntihakiriho umuyuda cyangwa umugiriki ntihakiriho imbata cyangwa uw'umudendezo ntihakiriho umugabo cyangwa umugore kuko mwese muri umwe muri Kristo so rero iyo tugeze mu itorero ntabwo habamo igice cy'abayuda n'igice cy'abanyamahanga kuko twese
29 iravuze ngo 28 twese tuba twambaye Kristo. So muri rusange turi identified nk'abakristo, turi identified nk'abakristo. Ibyo rero turaza kubirebaho Ivan, nyuma yo kubaza ibibazo byinshi na Ernest aribyo abaza, ariko nabyo by'ingenzi, thank you, ariko nituza gukurikira turaza kubisoma. Ariko nyine narimvuze yuko icyo Paulo avuga hariya mu Baroma, mu Bakorinto ibice 10, ni icyo ngicyo cyuko nyine hari categories eshatu z'abantu basa naho bitandukanyije. Hari abayuda bakiryamye ku buyuda bwabo, nibo twita abayuda ahangaha muri sense, bakiryamye ku itorero ryabo, ku idini ryabo ry'abayuda, Judaism, no kwisizano ryabo na Mose. Kandi Bibiliya iza kutwereka yuko nabo Imana itabataye, ahubwo hari umunsi nyine yabageneye, nabyo turi buze kuza kubibona. Hari abakijijwe rero baza muri Kristo Yesu, abo ntitubareba ngo tubite ngo mwe muri abayuda, ko twese turi muri Kristo Yesu hamwe nabo, nkuko nabo batatwita abanyamahanga. Hanyuma hari n'abandi noneho batari abayuda, batari abisiraheli, badafitanye isano n'Imana n'isezerano n'Imana ku bwa basekuruza, ahubwo nyine bo banze kwizera Yesu Kristo, bakomeza kuba nyine abo mu banyamahanga. I think ko biraza kugenda biba clear, wenda nidusoza bitaraba clear cyangwa tugezemo hagati twaza kongera tukagarura iyi discussion. Amen. So dukomerejeho dusome urwandiko rw'Abaroma ibice 11 umurongo wa 25 kugeza kwa 26. Sinamenye ko ariho hakurikiraho, tuba twanahasomye hari kurushaho gusobanukirwa. Abaroma 11:25 kugeza kuri 26. Dusome Abaroma 11:25 na 26. Bene data, kugira ngo mutabona uko mwirata, ndashaka ko mumenya iby'iri banga. Abisirayeli bamwe banangiwe imitima, ariko si bose, kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagera ku mubare ushyitse. Nibwo Abisirayeli bose bazakizwa, nk'uko byanditswe ngo umukiza azava i Siyoni, azakura muri Yakobo kutubaha Imana. Amen. So ni nk'ibi ngibi twavugaga. Abisiraheli batari muri Kristo, batari mu itorero, bafite isezerano. Bafite isezerano Imana yabasezeranije, nk'uko hano yabikotingaga, yuko nyine hari igihe Imana izabamanukira ikabakiza. Yavuze ngo mu mugambi w'Imana, muri plan y'Imana, ngo Abisiraheli bamwe baranangiwe kugeza bwo umubare w'abanyamahanga nk'uko babivuga ngaho uzinjira mu itorero. Hanyuma rero Abisiraheli bose bazakizwa nk'uko byanditswe ngo umukiza azava i Siyoni, nk'uko abitubwiye, akure muri Yakobo kutubaha Imana. So nuko nibyo ngibyo twavugaga mu kanya. So iryo sezerano ry'uko rwose Abisiraheli bazizera Yesu Kristo nabo bagakizwa, ndavuga ubwo Abisiraheli n'abayuda nyine nibo twavugaga ahangaha mu kanya, bari muri Judaism, bakiri kuri bya bindi, hari isezerano bafite yuko bizabaho, kandi ko Paulo yabyanditse, Bibiliya inabivuga kenshi, no mu bindi byanditswe by'isezerano rya kera, by'isezerano Imana ifitanye n'Abisiraheli. Numva ari ngombwa ko tubyizera gutyo ko ariko bimeze rwose. Hari igitekerezo, ikibazo? Okay, n'ubwo twese tubyumva gutyo, tubyemeranyaho. Feel free nushaka kugira ikintu uvuga cyangwa ubaza, zamura ikiganza cyangwa ushyireho microphone hanyuma ucontribute. Yes, Kamanzi. Ari ahantu sinzi wenda murambabarira. Nta kibazo. Imana nyine turiho kugira ngo bidufashe gusobanukirwa. Sinzi bisa nkaho wenda nkurikize, niba nakurikiye neza, yuko hazabaho kuza kwa mbere kwa Yesu Kristo ku itorero, habeho kugaruka kwa kabiri ku bantu, ku bayuda. Naba numvise neza? Ntabwo ntekereza ko ari byo, kuko ndavuga ko Yesu Kristo aza bwa mbere yaziye abantu bose, yaziye abayuda n'abanyamahanga, ndetse abayuda baramwizeye benshi. Intumwa ze zose uko ari 12 bose bari abayuda, na Paulo wagiye mu banyamahanga cyane yari umuyuda, n'abandi benshi bari abayuda tugiye tuzi.
ariko hari igice cy'abayuda batizeye Yesu Kristo, abatemeye Mesiya, batamenye ko umucunguzi yaje. So mu by'ukuri bisa naho agakiza kavuye ubundi kari gatangiriye mu Bisiraheli. Yesu aje muri Isiraheli, niho yavukiye, niho yakomotse ku buryo bw'umubiri, ni naho yatangiye kwigishiriza, ariko ibyanditswe bibasohoraho yuko nyine ngo yashatswe ngo n'abatamubonye, niko byanditswe bivuga, ngo nashatswe n'abatambonye n'abatamburije abanyamahanga. Ubundi agakiza byari bikwiriye yuko bigatangirira mu Bisiraheli, akaba aribo bizera, noneho twe tukazamo tumeze nk'inyongera. Ariko abenshi baramurijegitinze, ndetse n'abayobozi babo n'abakuru b'abatambyi n'abayobozi b'Abisiraheli nibo banamwishe, basohoza ibyanditswe byera kuri Yesu Kristo kubera ignorance yabo. So noneho biza kugaragara yuko mu by'ukuri wagira ngo agakiza n'ak'abanyamahanga gusa, kuko usanga abanyamahanga aribo bakiranye ineza agakiza cyangwa se ubutumwa bwiza. Kenshi Pawulo ahera ku gice 10 abigarukaho, avuga yuko Abisiraheli bakurikiye ibyo gukiranuka batakubonye, ko ahubwo abanyamahanga batabikurikiranye aribo babibonye. Ariko nubwo bimeze bityo, nanone hari isezerano aheraho avuga ngo abayuda bayifiteho isezerano ku bwa basekuruza. Hari igihe there is an appointed time ko abayuda bazizera Yesu Kristo mu bihe turi buze kubona hano mu hagati. Niko rero turi buze kwibona, ntabwo ari Yesu Kristo uzaba ugarutse bwa kabiri nk'uko yaje bwa mbere, ahubwo ni igihe kizaba gisohoye cy'ibyo Imana yasezeranyije ko muri Isiraheli bazongera bakaramya Imana, Yerusalemu hakaba ubuturo bw'Imana, Abisiraheli bagakizwa ndetse bakaba persecuted n'abo mu isi. Byose turaza kubibona ahangaha. Ntabwo navuga ko ariko kugaruka kwa kabiri kwa Yesu nako kurahari, ariko ntabwo kugaruka kwa kabiri kuzaba kuziye Isiraheli, kuzaza baje kwima ingoma kandi abazabazanye n'abera biwe. Okay, twakomeza. Nabaza? Yes. Navuze ngo ni topic iri interesting mu buryo buri dukeneye no kuzasobanukirwa neza, tukajya tunabyiga neza mu by'ukuri. Teddy usare kutubaza nk'umwarimu. I know. Hari ahantu ari gushaka kugera tutari ashaka kutugeza, ndatekereza. Hari Yesu ubwo yazaga mu isi, icyo yaraje gukora, yaraje kongera kugarura umugambi w'Imana biturutse mu irema ry'Imana ko yari ifeirinze ku Adamu na Eva. Isa nkaho yongeye kugarura donc relation y'Imana n'abantu, cyangwa se communion y'Imana n'abantu. Ariko uku kugaruka ari aravuga Tadeus, hari uburyo bubiri Bibiliya ivuga. Hari kuza kwa Kristo azagaragara mu bicu, ubwo abera b'Imana cyangwa se abayikiranukiye munasomye Yohana urwandiko rwa Yohana ibice 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3, ndibaza nubwo bavuga ngo niyerekanwa tuzasa nawe. Abo bantu rero bazerekanwa bagasa nawe, n'uwo muzo wa mbere turiho turavuga. Umuzo wa kabiri rero n'uwo uri kuvuga n'ubundi azaza aje kwima ingoma ye. Abafite chance nanone kandi yo kongera kubona andi mahirwe yo kubana na Kristo ni Abanyisiraheli. Ni cyo nashaka ko tunadiscuta tukakiganiraho. Murakoze cyane. Byose turabifite hano muri iyi mfashanyigisho. Sinzi niba mwagize amahirwe yo kuyirebaho. Kuri point F ivuga ku bijyanye no kugaruka k'umwami Yesu, ariko icyo gihe ntikiragera, kuko nk'uko turi buze kubibona nticyagera hatarabaho iki gihe cy'imibabaro ikabije. Turaza kubibona byose. So rero dukurikiranye nk'uko bigira, noneho nidusoza mwumva harimo icyatakaye, turaza noneho kureba niba twabihuza n'izindi topics, ariko tugume gufokasinga kuri iki gihe kijyanye n'imibabaro ikabije. Niba undi muntu ushaka kubona izi document, ushobora kuba iyo nari natanze mbere itari updated, ushobora nawe gufungura iyi document ukagendana kuri computer yawe cyangwa se kuri telefone niba bishoboka. Right, tukadukomeza. Noneho rero ubwo turi mwaze kubona yuko
abisiraheli nk'uko Pawulo abivuga ntabwo Imana yabanze, nubwo tubona itorero ryuzuyemo abanyamahanga, abayuda bagikomeje kuri Mose ndetse no ku bitambo bitabasha kubakiza, ariko tubona yuko noneho igihe kizagera ubwo mu cyo Pawulo yise umubare ushyitse w'abanyamahanga, noneho abisiraheli bazizera bakareka gukomeza kunangira umutima. Ni icyo ngicyo twavugaga. So twasoma rero tubona nanone ko biri tubwira hano muri iyi mfashanyigisho niko handitse ngo ibi bizaba nyuma yo kubabazwa, hazabaho igihe cyo kubabara n'igihe cy'imibabaro ikabije, nk'uko tubibona muri Yeremiya ibice 30. Emile niba gifite biri hafi ahadusomera, ahere ku murongo wa 5 kugeza ku wa 7, no guhora amahanga. Nanone turabisoma muri Zakariya ibice 15 umurongo wa 21. Dusome Yeremiya 30:5 kugera kuri 7. Uku niko Uwiteka avuga ati: twumvise ijwi rizanywe n'umushyitsi n'ubwoba, si iry'amahoro. Nimubaze noneho murebe ko hari umugabo ugira ibise byo kubyara. None se ni iki gituma umugabo wese yifata mu mugongo nk'umugore wikunda, mu maso he hagasuhererwa? Ayi, uwo munsi urakomeye, nta wundi umeze nkawo. Ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo, ariko azakirokokamo. Urakoze cyane. So murabona ko ibi bihe by'umubabaro Yeremiya atangiye ko describinga, abyise irindi zina n'abandi bantu bakunda kubyita, byitwa ngo ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo, ngo ni Jacob's distress. Yakobo ni ukuvuga Isiraheli muri rusange, kuko niwe ukomokaho amoko 12 y'Abisiraheli, kandi n'izina Isiraheli niwe rikomokaho. So ngo ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo, ngo ariko Yakobo azakirokorwamo. So urumva igihe abantu bagira imibabaro ku buryo bayigereranya n'ibise ya ntabwo byoroshye, kuko niko dusome nanone batubwiye ku bijyanye n'Abisiraheli, ntabwo gukizwa kwabo niba ariko nabivuga nka resi izaza bitabanjirijwe n'ibi bihe by'umubabaro. Hari n'andi turi buze kubisoma nanone muri Matayo. Badusomera Zakariya igice cya 1 umurongo wa 15 kugeza kuri 21. Zakariya igice cya 1 umurongo wa 15 kugeza kuri 21. Zakariya igice cya 1 umurongo wa 15 kugera kuri 21 haranditse ngo: kandi ndakariye amahanga yiraye uburakari bwinshi, kuko narakariye Abisirayeli buhoro, ariko bo babagiriye nabi birenze urugero. Nicyo gituma Uwiteka avuga ati: ngarukiye Yerusalemu mpafitiye imbabazi, inzu yanjye izahubakwa, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Yerusalemu hazagereshwa umugozi. Ongera urangurure uti: Uwiteka Nyiringabo aravuga ati: muzabona imidugudu yanjye yongeye kuzura ibyiza biyisaguke. Uwiteka azongera kumara Isiyoni umubabaro, kandi azongera guhitamo Yerusalemu. Urakoze cyane. Twihute nanone dusome hano. Twari tumaze kubona yuko nyine igihe cy'umubabaro wa Yakobo kizagera, ariko ko Yakobo nyine azakirokorwamo. Byumvikana ko icyo gihe kizasanga nyine Yakobo akiri mu isi, ndetse n'amahanga nayo azahorerwa inzigo. Tugeze kuri point D ivuga ngo ibi bihe by'umubabaro ni ibikorwa biva ku Mana, ntabwo ari icyorezo, ntabwo ari ibyorezo bisanzwe bizaza ku isi. Cyongereza bavuze ngo what happens in the world is the result of God's wrath. Ni inzigo cyangwa se umujinya w'Imana, rather than natural catastrophes. Twasoma nanone ibyahishuwe ibice 6. Mu by'ukuri iki gihe tugiye kwigamo, wenda mbere yuko tunahasoma, biragoye, ndatekereza ko no gucagura ibyanditswe twigaho nabyo ubwabyo ni challenge, kuko uhereye ku byahishuwe ibice 5 gukomeza kugeza ku bice 19 birakavaringa iyi period yose turimo twigamo. So ni scriptures z'ingenzi ziduhereza ishusho y'iki ngiki ku buryo tugiraho basic understanding yabyo by'ingenzi. Badusomera byashyuye ibice 6 umurongo wa 1 kugeza kwa 17. Tubona yuko ibyago bizibasira isi
atari ibyago bivuye gusa kuri satani kubera ko yanze itorero, yanze abantu bizera n'abisiraheli n'iki, cyangwa se natural catastrophes, ibyorezo n'ibiza, ahubwo ari ibintu bizaba nyine bikomoka ku mujinya w'Imana. Dusomere bisa n'aho hari ibyanditswe binini, ariko ni ngombwa ko tubyumva kugira ngo tugire picture y'uko yaho biva. Dusome ibyanditswe 6:1 kugera kuri 17. Byahishuwe Yesu. Nuko mbona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso 7 bifatanyije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima 4 kivuga ijwi nk'iry'inkuba kiti, ngwino. Ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto, ahabwa ikamba. Nuko agenda anesha, kandi ngo ahore anesha. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 2, numva ikizima cya 2 kivuga kiti, ngwino. Nuko haza indi farashi itukura cyane. Uyicayeho ahabwa gukura amahoro mu isi ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 3, numva ikizima cya 3 kivuga kiti, ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara, kandi uyicayeho yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Numva hagati y'ibyo bizima 4 igisa n'ijwi rivuga riti, urugero rumwe rw'ingano rugurwe idenariyo 1, n'ingero 3 za sayiri zigurwe idenariyo 1, naho amavuta na vino ntugire icyo ubitwara. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 4, numva ijwi ry'ikizima cya 4 kivuga kiti, ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'igitare igajutse, kandi uyicayeho yitwa Rupfu, kandi kuzimu aramukurikira. Nuko haba ubutware bwa 1/4 cy'isi. Nuko bahabwa ubutware bwa 1/4 cy'isi ngo babicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mu isi. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 5, mbona munsi y'igicaniro imyuka y'abishwe bahowe ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga, batakana ijwi rirenga bati, ayi, mwami wera w'ukuri, uzageza he kudaca amateka no kudahora abari mu isi uhorera amaraso yacu? Umuntu wese muri bo ahabwa igishura cyera, babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka, kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkabo uzuzurira. Nuko mbona amena ikimenyetso cya 6, habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura, n'ikigunira kiboheshejwe ubwoya ukwezi kose gihinduka nk'amaraso. Inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi, nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo. Imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'ab'ububasha n'imbata zose n'ab'umudendezo bose bihisha mu nzu, bihisha mu mavumo no mu bitare byo ku misozi. Babwira imisozi n'ibitare bati, nimutugweho, muduhishe amaso yicaye kuri iriya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama, kuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye, kandi ninde uzabasha guhagarara adatsinzwe? Urakoze cyane. Sinzi naho undi muntu wagufasha, cyangwa niba wakomeza ukadusomera Yoweri igice cya 15. Yoweri 1:15. Tubonye ishyano, kuko umunsi w'Uwiteka ugeze hafi, uzaza ari uwo kurimbura kuvuye kwishobora byose. Amen. Ndumva icyo turimo twigamo aha ngaha ni ukuvuga ngo ibi bihe by'umubabaro bizaza ku isi, turaza mu kanya kureba ibihe n'igihe bizazira n'uko bizagenda. Turabona ko ari ibintu bivuye ku Mana, bivuye ku mujinya w'Imana. Ntabwo ari ibyorezo bisanzwe cyangwa se gutotezwa gusanzwe kuvuye ku bantu cyangwa se kuvuye kuri Satani. Ahubwo of course bishobora gukorwa n'abantu cyangwa na Satani, ariko ni ibintu biri ordained cyangwa se byagenwe n'Imana kandi bifite n'igihe cyabyo. Muri ibi byashyuye ibice 6, mbere yuko tubigeraho mu bice 5, tubona umwana w'intama w'Imana, tubona afite igitabo gifatanyishije ibimenyetso 7.
so nicyo gitabo abantu benshi barabizi, icyo cyanditswe baragisomye. Umwana w'intama w'Imana intare y'umuryango wa Yuda afata icyo gitabo. So mu bice bitandatu agenda ahambura buri kimwe muri cya kimenyetso. Uko ahambuye buri cya kimenyetso hari ibyago byibasiraga isi. Yahambura icya kabiri ibyago bikurikiye bikibasira isi. Yahambura icya gatatu ibyago bikurikiye bikibasira isi. Tukagenda dukomeza tukaza kubona n'inzabya z'umujinya kugenda kugeza kuri chapter 19 hose ikakavaringa iyo period y'ibihe bikomeye n'ibihe byo guhora inzigo kw'Imana bizagenda bibaho. So nukurimbura rero kuvuye kwishobora byose nkuko Yoweri abivuga. Wenda twasoreza kuri Matayo 25 umurongo wa 24-21 naho ni ngombwa nubwo turi buze kugaruka kuri kino gice nyirizina. Ndumva Chantal yigeze kucyitubazaho ubushize tuvuga ko tuzakigarukaho tugeze ahangaha. Matayo 24-21 kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Ni umubabaro uri unique kandi utazongera kubaho na rimwe, kandi uri unprecedented, utarigeze ubanzirizwa. So ibi ni bihe twiga ko bizabaho mu gihe cy'imperuka, ariko noneho kugira ngo biduhe n'ishusho yo kumenya ngo ni ryari bizagenda bite, hari ibimenyetso Bibiliya itwereka bizabanziriza ibi bihe by'imibabaro ikomeye, ndetse bizanabanziriza no kuza k'umwami wacu Yesu Kristo, ariko kuza kwa kabiri aje kwima ingoma ye nk'uko bamwe babivugaga mu kanya. Twasoma kuri Abatesalonike ba kabiri ibice 2 umurongo wa 1 kugeza kwa 12. Sinzi niba n'undi muntu ushobora gufasha Emile cyangwa Emile niba ashobora gukomeza. Abatesalonike ba kabiri ibice 2 umurongo wa 1 kugeza kwa 12. Reka nkomeze Abatesalonike ba kabiri ibice 2 era ku murongo wa 1 kugera kuri 12. Turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranirizwaho kwacu, kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge cyangwa ngo muhagarike imitima, naho mwaba mubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, bihamya yuko umunsi w'umwami wacu umaze gusohora. Ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho. Kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana. Ntimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe? Kandi none muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye. Kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho. Nibwo wa mugome azahishurwa, uwo umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma, n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma, kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka. Abatizeye iby'ukuri bose. So icyo mbona twiga mwahangaha nuko kuza kwa kabiri k'umwami wacu Yesu Kristo Emery yavugaga tuzabona muri F kuzabanzirizwa no guhishurwa kwa Antikristo. No guhishurwa kwa Antikristo kuko hano batubwiye ngo ntibabashuke, ntihakagire umuntu uboshye. Ntabwo umunsi wo kuza kwa Kristo uzaza hatabayeho kwimura Imana. Kwa kwimura Imana kutabanje kubaho n'umunyabugome ari we urwanya ikishyira hejuru cyose kirwanya Imana atarahishurwa, ari we mwana wo kurimbuka.
kandi arwanye ikintu cyose kindi cyasengwa kitari we, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. So murumva yuko tudashobora gutegereza yuko Yesu Kristo azaza bwa kabiri aje kwima ingoma ye tutarabona ibi bintu byose birimo biraba, tutarabona Antikristo ahishuwe, tutarabona nyine yigaragaza ngo tubone anategeka yuko abantu bose bamusenga nk'uko tubibona mu bindi byanditswe biza kuza. So ibi byose birimo birasa naho biduhereza context, niyo mpamvu wenda mwumva bishobora gusa naho bikivangavanze, niyo ariko ntabivuga. Biraduhereza context yo kumva gusobanukirwa ese ibi bihe by'imibabaro ikomeye bizaza bite, ese bizaba biteye bite, bizaba bimeze bite. So zimwe muri points tumaze kubonaho muri ibi ngibi twa mentioninga ni uko icya mbere twabonye ko icyo gihe nyine cy'umujinya w'Imana no guhora kw'Imana kitarasohora. Twabonye kandi yuko bizabanziriza cyangwa se bizazana gukizwa kw'Abisiraheli. Tubona kandi yuko ari ibikorwa bizaba mu isi bifite imibabaro ikabije itarigeze ibaho na rimwe, kandi bizaba bivuye ku Mana, ku mujinya w'Imana no guhora inzigo kwayo. Kandi tubona yuko kuza k'Umwami Yesu Kristo aje kwima ingoma ye bidashobora kubaho uko guhishurwa k'uyu mugome no kwigira Imana no kwicara mu rusengero rw'i Yerusalemu ahahoze cyangwa se hakabaye hari isanduku y'Imana, aho Abisirayeli bashaka kujya kubonera ubwiza bw'Imana, kwitarabanza kubaho. Ibi byose tutarabibona rero ntidushobora gutekereza yuko tuzabona kuza kwa kabiri k'Umwami Yesu aje mu bwiza bwe, aje kwima ingoma ye nk'uko tubibona. So nizo glimpse twafatagaho kugira ngo twumve iyo context sense no summarizinga ibyo tumaze gusomamo, kuko ni byanditswe byinshi ariko byose biri ngombwa tubiciye hejuru twaza kujya muri confusion. Yes, Adeline? Murakoze. Ngize ikibazo kuri ibyo tumaze kurebaho, ndi kwibaza ese ibyo byago tuzabwirwa n'iki ibyo byago bigeze ko ari uwo mujinya w'Imana? Ese ko n'ubu dufite ibyago ngo ntabwo waba ari umujinya w'Imana? Ikindi kibazo mfite, turavuga ngo tuzabanza duhishurirwa Antikristo. Azaba ari ikintu, azaba ari umuntu, azaba ari iki? Murakoze. Kumva ntazi igihe tuzabwirwa n'iki ibyo bintu ko bigeze. Okay. Murakoze. Adeline arakoze. Ben? Murakoze. Nanjye nongeye ku cyo Adeline abajije ndagira ngo mbaze ikindi kimwe. Ese Yerusalemu ivugwa ni Yerusalemu tuzi cyangwa hari indi Yerusalemu itari geographic? Koko ibijyanye no kwicara mu rusengero Yerusalemu no gutegeka gusengwa, turagira ngo twumve ko tuzumva ko amakuru yabaye muri Israheli tukaba aribwo tubimenya, cyangwa se bizaba aho turi. Murakoze. Murakoze cyane. Sinzi rero abantu bose bari hano mwatanga ibitekerezo kugira ngo dusubize ibyo bibazo bibajije natwe dushobora kwibaza dukurikije ibyo twarimo dusoma cyangwa ibyo twasomye. Umuntu ufite igitekerezo kuri ibi ngibi? Yes, Ernest? Murakoze. Numa nshaka gusubiza ikibazo Perezida Ben abajije, Yerusalemu nshya cyangwa se niba ariyo tubona, kuko nkurikije byanditswe bivuga ko isi n'ijuru bizazingwa, ntabwo wavuga ko ari Yerusalemu iyo tubona uyu munsi iri mu burasirazuba bwo hagati, ahubwo ni Yerusalemu izaza nshyashya, ariyo igereranywa n'isi nshya izabaho. Iyo si nshya Bibiliya ivuga niyo igereranywa na Yerusalemu nshyashya ihari. So ntabwo wavuga ko ari uyu munsi, kuko uyu munsi yo ntabwo izaba ihari, kuko izazinganwa n'isi izatwikwa. Okay, yes, turakoze. Hari undi ufite icyo avuga kuri icyo? Wenda mpereye ku byo Adeline yavuze. We yabajije ati se ibintu turimo tubona aha ngaha turabwirwa n'iki ko atari iby'iki gihe, ko wenda n'iyi corona
wasanga ari ikimenyetso umwana w'intama mu ijuru amaze guhambura, wenda akaba avanye ikimenyetso cya mbere, hakaba haje coronavirus, twabonye ngo ikimenyetso cya mbere akura amahoro mu isi, none abantu bari mu nzu. Icya mbere twabonye yuko mu by'ukuri itorero rya Kristo, reka mbere kuri iki cyanditswe twasomye ahangaha mu Batesalonike ba kabiri ibice 2, yavuze ngo amayoberane y'ubugome yo n'ubu ngubu yatangiye gukora, ariko ntago azahishurwa. Ibikorwa bya Antikristo ntibizaba revealed clear, ariko ari ibyo keretse uyabuza ubu akuweho, nibwo wa mugome azahishurwa, umwami Yesu nagaruka nyine azicisha umwuka wo mu kanwa kiwe. So no ngo cyambere twabonye yuko itorero ritagenewe uyu mujinya w'Imana, Imana izaba avenging. Iyi vengeance y'Imana ntago igenewe itorero, kuko twabonye ko hari igihe itorero rizakurirwa mu isi, kandi tubona ko uwo munsi n'isaha nta muntu ubizi, gusa nta bindi bimenyetso byatubwiye yuko bizabanziriza itorero kuzamurwa. Yaravuze ngo uwo munsi uzaza nk'umujura, kandi Pawulo yabyandikaga nawe nk'umuntu wagira ngo azaba ariho muri icyo gihe. Yavuze ngo natwe abazaba bakiriho twarabibonye ngo tuzahera ko duhindurwa, nawe akishyiramo nk'aho expectingaga ko it's something gishobora kubaho anytime. So rero ntago batubwiye yuko itorero impanda kuzamurwa kw'itorero kuzabanzirizwa n'ibimenyetso twabonye. Icya kabiri bavuze ahangaha, bavuze yuko hari ikintu kibuza Antikristo uyu munsi kugira ngo akore. Bavuze ngo ntabwo azahishurwa kereka umubuza nyine akiri hano mu isi. Ntekereza ko rero tubihuje n'ibyo twavuze kare cyuko itorero rizabanza kuzamurwa mbere yuko ibi bihe by'imibabaro ikomeye bisohora. Cyambere twabonye yuko nyine itorero rifite isezerano ryo kuzakizwa uyu mujinya w'Imana uzasohora ku batumvira Imana ndetse no ku bayuda banze kwizera Yesu Kristo, ari nabwo bazakizwa nyine icyo gihe. Icya kabiri twabonye yuko hari ikintu nyine, hari igihe cyagenewe uwo mujinya, kandi yuko udashobora kubaho uyabuza utarabaho, ari we torero rya Kristo. So rero kubera iyo mpamvu twavuga yuko ibi ngibi birimo biraba ntago ari igihe cy'imibabaro ikomeye, kubera yuko itorero ntago rirazamurwa. Dutegereje ko itorero rizamurwa anytime Yesu Kristo bwazaza akavuza impanda ku bicu, abapfuye bo muri Kristo Yesu bakazuka, natwe tugahindurwa tugasanga Yesu Kristo, hanyuma tukajya kubana nawe. Abazaba basigaye hano ku isi nibwo noneho Imana twabona mu bice guhera mu bice 5 kugeza ibice 19 mu byahishuwe umujinya w'Imana basohoraho. Ikindi nyine itorero cyabuza, ntago Antikristo cyangwa Satani afite ububasha bwo gukora icyo yishakiye hano ku isi, kuko twabonye muri Matayo, ntago twahasomye ariko naho harimo ibice 16-18 havuga yuko Kristo azubaka itorero rye, kandi ko n'amarembo y'ikuzimu atazabasha kurinyeganyeza. Iryo torero rero niyo limitation navuga yuko Satani afite kugeza uyu munsi, ariko bwo iryo torero rizavanwa mu isi azaba ari unlimited, ari nabwo azakora persecution n'ibindi byinshi ku bantu bazashaka kubaha Imana muri icyo gihe. Yes Mary? Urakoze, ndibaza ko bibaye clear, gusa nashaka mvuge kimwe nihuta. Ijambo ry'Imana nubwo buhanuzi bw'ukuri dufite. Icya kabiri, ijambo ry'Imana cyangwa se Bibiliya tugendana cyangwa twirwanira ijambo ririmo, niyo timeline, niyo ituguidinga ibi uko bizagenda bisohora. Nongeye kubyo wari uvuze rero, ntabwo nshaka gusubiza Darine nk'uko wari umaze kumusubiza ko niko nanjye nabyumvaga, ariko hari n'ibizabanziriza kuza kwa mbere kwa Kristo bitari kuza kwa Antikristo. Bisaba ko umuntu mu by'ukuri akwiye kumenya ibibiri ikivuga n'icyo n'ibihe tugezemo ko bigenda bisohora. Arakoze cyane. Noneho Beni yarabajije Yerusalemu, navuga ko dukwiriye gusoma Bibiliya mu buryo buri uko yanditse. Iyo ivuga Yerusalemu nka Yerusalemu nshya, irabimentioning ikavuga ngo Yerusalemu nshya. Hari Yerusalemu nshyashya iva mu ijuru. Igihe cyose bavuga Yerusalemu muri ubwo buryo barabimentioning. Ntago Bibiliya dushyira muri confusion ngo ujye uvuga Yerusalemu kandi irimo irashaka kumininga iki, kuko ntago bavuga Yerusalemu nshya n'ishaje, bavuga Yerusalemu hakaba na Yerusalemu nshyashya. Iyo rero ntago iraboneka, kuko izaboneka ibi byose birangiye mu byahishuwe ibice 21 nibwo tubona Yerusalemu nshyashya. Avuga ngo
dore umugore, dore umwana w'intama w'Imana. So mu gihe rero Pawulo yandikaga ibi ngibi avuga ngo umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana, ntabwo antikristo azazamuka ngo ajye mu ijuru, ajye muri rwa rusengero rw'Imana tubona Mose yareberagaho arimo kubaka urwo mu isi. Oya, ahubwo ni Yerusalemu nyine. We icyo gihe Pawulo yandika n'urusengero rw'i Yerusalemu rwari rutarasenyuka, kuko amateka y'itorero atwereka ko rwasenyutse, abaroma barusenye muri 70 nyuma yo gupfa kwa Yesu. Icyo gihe yandikaga rero ibyanditswe, urusengero rwari rukiriho, kandi n'ubundi nk'uko turagenda tubibona, urusengero ruzongera rwubakwa, kuko abisirayeli bazagarukira Imana, kandi bazanamenya yuko nyine uwo banze bakamubamba bakamwica yari we Kristo w'ukuri nyakuri, kandi nk'uko babibonye nyine bazongera gukorera Imana i Yerusalemu. Ndetse nitugera no kukuza kwa Yesu Kristo tuzabibona yuko n'ubundi hazajya Yerusalemu y'igitaka. So numva rero twakomeza, ariko twavuga ko hano tukabifata nk'uko biri bivuga yuko nyine hazaza muri Yerusalemu nk'uko dusanzwe tuyizi uwo mubisha ari we antikristo. Hari ibindi Daniel yanditse nabyo sinzi niba turi buze kwibona bijyanye ngo n'ikizira ngo kiri ahera turahazi. Senyeri rwongera kubaka bazongera wenda bahagire bagira ahera n'ahera hahera, ariko kubona ikigirwamana cyicaye aho hitwa ahera hahera, abantu bamwe batekereza yuko ari cyo kizira Daniel yahanuye. Turaza kwibona muri Mariko 24 Yesu avuga ngo icyo kizira, that abomination kitaricara ahera ntibizaba, ngo bisoma byitondere, biri mu nyuguti nkuru, turaza kubibona nabyo. So dufite rero some glimpse cyangwa se picture yuko igihe cy'imibabaro kizaba kimeze. Twasoma nanone muri icyo gihe cy'imibabaro hari icyo Bibiliya itwereka. Ndimo ndasoma kuri point E, itubwira yuko hari n'abahamya babiri bazaza mu gihe cy'iyo mibabaro mo hagati. Reka naho tubasome, wenda turaspeculatinga kuvuga ngo ni bande, ariko tuzi ko there are two witnesses. Bibiliya itubwira hari abahanuzi bagiye baza mu myaka yashize, ntari buvuga amazina, ariko hari umunyamerika wabayeho yanjye apfuye nko muri 70 na kangahe, yavugaga yuko ngo ari we Eliya waje gutegurira kuza kwa kabiri k'umwami Yesu. Amba abantu benshi barabitekereza n'uyu munsi aracyafite abayoboke benshi. Aravuga yuko nyine yarapfuye unfortunately, yanavugaga ko Yesu azaza mu gihe cyiwe, ko ari umwe muri aba bahamya 11 bambe babiri baboneka mu byahishuwe ibice 11. Twasoma ibyahishuwe 11 kugeza kuri 14. some ubingo rusa n'inkoni bati haguruka ugere urusengero rw'Imana n'igicani bazamara amezi 42 bawukandagira. Abahamya banjye babiri nzabaha guhanura, bahanura iminsi 1260 bambaye ibigunira. Abo bahamya nibo biti bya Elayo 2 n'ibitereko by'amatabaza 2 bihagarara imbere y'umwami w'isi. Kandi iyo umuntu ashatse kubagirira nabi, umuriro uva mu kanwa ubava mu kanwa ukotsa abanzi babo. Kandi nihagira umuntu ushaka kubagirira nabi, uko niko akwiriye kwicwa. Bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa mu minsi yo guhanura kwabo, kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi ibyago byose uko bashatse. Kandi nibarangiza guhamya kwabo, inyamaswa izazamuka ivuye ikuzimu irwane nabo, ibaneshe ibice. Intumbi zabo zizarambarara mu nzira nyabagendwa yo mu mudugudu munini, ari wo witwa Isodomu, no muri Egiputa mu mvugo y'umwuka, ari naho umwami wabo yabambwe. Nuko abo mu moko
n'imiryango n'indimi n'amahanga bazamara iminsi 3 n'igice bareba intumbi zabo, ntibazazikundira guhambwa mu mvu. Abari mu isi bazazishima hejuru, bazikina ku mubyimba, banezerwe bohererezanye impano, kuko abo bahanuzi bombi babazaga abari mu isi. Iyo minsi 3 n'igice ishize, umwuka w'ubugingo uva ku Mana winjira muri bo, baherako barahaguruka. Ubwoba bwinshi butera ababibonye. Bumva ijwi rirenga rivugira mu ijuru ribabwira riti, nimuzamuke muze hano. Nuko bazamukira mu gicu bajya mu ijuru, abanzi babo babireba. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, 1/10 cya wa mudugudu kiragwa. Icyo gishyitsi cyica abantu 7,000. Abasigaye baterwa n'ubwoba, bahimbaza Imana nyir'ijuru. Ishyano rya kabiri rirashize, dore irya gatatu riraza vuba. Icyo navuga hano mbere yuko n'abandi mubaha ijambo, ni uko tubona ko hari abahamya babiri bazaza muri iki gihe. Murabona ko tugeze mu bice 11 cy'ibyahishuwe baje guhamya, kandi urabona ko hejuru nyine ni abahamya bava ku Mana, bavuga n'igihe bazamara. Iyi minsi uyibaze 1240 mwayigabanya mukambwira imyaka irimo cyangwa se amezi arimo. Ariko icyo nagira ngo mvuge ni uko hariho ibitekerezo byinshi bitandukanye. Abantu bamwe batekereza yuko ari Eliya na Enoki, abandi bakavuga ko ari Eliya na Mose, bitewe n'uko babona bakora ibitangaza bisa naho abo babiri bakoraga. Impamvu bavuga Eliya na Enoki ni uko tubona ko aribo bantu mu isezerano rya kera batapfuye, ariko cyangwa se na Mose, kubera ko tubona ko of course nawe urupfu rwe ruri mysterious, kuko nta mva agira ku isi, ngo umurambo we ngo Imana yarawutwaye. Ndetse tubona marayika awurwanira, Mikayeli awurwanira na Satani, bose bawushaka muri gitabo cya Yuda ndumva. So birashoboka ko ari muri abo ngabo. Ntabwo ngiye ndi siri ngo ni kanaka na kanaka, ariko birashoboka ko ari abo bahamya bazongera kwigaragaza mu gihe cy'iyi minsi y'imperuka, igihe cy'imibabaro ikomeye. Kandi murabona ko iki gihe kizaba ari igihe kizamara igihe kinini cyane. Ben arabaje ngo ni iminsi ngahe? Bavuze iminsi 1260. Iminsi 1260. Iyi minsi nimuyibona murasanga wanye n'imyaka 3 n'igice. Aricyo hejuru twatangiye tubona ngo iki gihe cy'imibabaro ikomeye kigabanywamo ibyiciro bibiri. Muri rusange ariko ubwo nangiye kuvuga ibijyanye n'igihe kizamara kandi tutarabisoma. Reka dusome Danieli. Okay, hari umuntu ushaka kugira icyo avuga kuri aba bahamya? Nari ngiye gukomeza na tanze ntuze. Tubonye gusa ko ari abahamya babiri bazaza kandi bazahamya kandi bazicwa, ariko nyuma yaho Imana izongera ibazure, hanyuma bazamurwe mu ijuru, nkuko n'ubundi Eliya yari yaragiye bwa mbere abanzi babo babireba. Kandi tubona yuko bazaba bari mu isi, kandi bazajya nabo bazana judgment y'Imana ku bari mu isi, babateza ibyago byinshi. Inyamaswa rero izabica, turaza kubona ibijyanye n'inyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma. Iminota nitwemerera, nuko mbona deje amasaha yamaze kugenda tutarakabakaba. Sinzi niba twajya rero ku bijyanye no kureba igihe ibijyanye n'iyi minsi bizamara. Byo ndumva bidateye ikibazo, kuko Bibiliya iri clair ku bijyanye n'iminsi, iyi minsi ikomeye izamara. Twasoma muri Danieli ibice 9:23-27. Imana yamuhaye timeline abariraho uhereye icyo gihe ukageza uyu munsi. Yes Nadia, ukageza kuri icyo gihe.
ni nacyo cyicane navuze ngo muze gusomamo mwese, ndatekereza ko niba mwahageze mwaje kubona ko Imana yamuhishuriye Daniel ibijyanye n'icyo gihe. Yes, Nadia ushobora kuvuga? Yego, turakumva nuko network yawe yagenda. Nandi kubaza ngo abo bahamya bazaza guhamya bazaza Kristo yaramaze gutwara itorero hanyuma muri cya gihe cy'imibabaro ikabije. Ntabwo turimo tukumva neza, wakongera ugasubiramo? Cyangwa se nari kwibaza niba abo bahamya bazaza itorero rizaba network ari nkeya. Network ya Nadia ndumva ari nke, ariko niba numvishije ikibazo cye neza yarimo abaza niba ibyo bizaba, ibi bintu byose turimo tubona izi events zo mu gihe cy'imibabaro ikomeye, twamaze kwemeranya ko itorero ritazaba rigihari, kuko mu nyigisho iheruka twabonye ko itorero rizazamurwa anytime. Nyuma yo kuzamurwa rero nibwo Imana izasuka umujinya wayo ku batuye isi. Ntabwo itorero rero ryagenewe uyu mujinya nk'uko twabibonye. Ntabwo itorero ryagenewe uyu mujinya nk'uko twabibonye, ahubwo itorero rizaba ryarazamuwe. Iki gihe cy'imibabaro ikomeye kizaba ku isi ari uko ubuza Satani gukora ibyo ashatse byose ku isi amaze kugenda, itorero rimaze kuvanwa mu isi. Niko twabibonye, ni nako nanjye mbitekereza nkurikije uko ibyanditswe twasomye bivuga. Nta hantu na hamwe batubwira ko itorero rizajya muri iki gihe cyo guhora kw'inzigo y'Imana izaba ihora ku isi. So rero igihe abahamya bazaza muri iki gihe nko hagati, period zose ziri hagati y'ibyahishuwe ibice urebye 6, kuko 5 ho bibera mu ijuru, gukomeza tubona yuko ari ibihe biba itorero ryamaze kuzamurwa, hanyuma mu isi noneho hakabamo ibyago bikomeye cyane. Emile sinzi bagezeho twe tugiye gusoma dusoreza tureba igihe iyi minsi izamara, turaza kubihuza n'ibyo bari abahamya nanone twabonye bazakora. Ndahari? Yego, ni 30 gusa, ni verses 3 twenda tunasoreza aho ngaho. Ibyahishuwe 13 no 9:25 kugeza kuri 20. Daniel 9:23 kugeza kuri 25 kugera kuri 27. Nuko ubimenye ubyitegereze yuko uhereye igihe bazategekera kubaka i Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho imiharuro n'impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesiya azakurwaho kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'umutware uzaza bazarimbure umurwa n'ubuturo bwera. Uwo iherezo rye rizaba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi. Intambara n'ibyago bizarinda bigeza imperuka, niko bitegetswe. Uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye, rimare icyumweru kimwe. Nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. Umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Akoze cyane. Rero tugeze ku bijyanye no kubara, ariko ntekereza yuko bitatugora cyane, kuko hari icyitegererezo. Twe dufite amahirwe ko turi muri future, hari ibyamaze kuba yamaze kuvuga dushobora guheraho tubara, ariko si natwe tubihimba, ndetse n'umusoma na bindi bitabo urabona ko ariko mu by'ukuri byemerwa ko ari byo bihe. Tubona yuko umurongo wa 24 haravuga ngo ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera
kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranirwa bitangirwa impongano haze gukiranuka kw'iteka. Ibyerekanwe n'ibyahanwe bifatanishwa ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta. Nuko bimenye ubyitegereze, ni marayika yaraje asanga Daniyeli. Biba byiza ko wasoma ibice bibanza kugira ngo twumve context neza. Marayika w'Imana yaraje asanga Daniyeli, asanga arimo asenga, arangije aramubwira ati nje kukuzanira message ijyanye n'iminsi y'imperuka yo kubwira ubwoko bwawe, ijyanye n'ibizaba ku bwoko bwawe bw'Abisiraheli. Ariko amuhishurira mu by'ukuri uko ibihe bibarwa nuko ibihe byagenwe. Icyo gihe hari mu mwaka wa 70 bari mu bunyagano ari i Babyloni. Imana yari yateganyije yuko Abisiraheli nyine bazajyanwaho iminyago. Yeremiya rero abihanuye, hanyuma bakamara i Babyloni imyaka 70 ari iminyago. Icyo gihe rero Nebukadinezari nyine murabizi ko yateye Yerusalemu, hanyuma agatera n'urusengero, hanyuma urusengero rukanasenyuka. Ibyo murabizi, inkuta z'i Yerusalemu zigasenyuka, hanyuma bakajya mu bunyage hagashira imyaka 70. Daniel arimo arasoma mu bitabo abona yuko Yeremiya yari yarasomye ko imyaka 70 ariyo yagenwe, abona irashize nta gutabarwa kuraboneka. Niho rero Daniel yafashe umwanya wo gusenga aravuga ati igihe twakabaye turi mu bunyage kirasohoye, imyaka twandikiwe irashize, turi mu mwaka wa 70. Rwose tugomba kubona gutabarwa kw'Imana tugasubira iwacu. Arimo asenga rero marayika niho yaje amuzanira ubuhanuzi butandukanye. So rero mu kudufasha kubara nkuko n'abandi mbona ko babikora kandi binumvikana koko ko ari bwo muri ubu buryo, hari ibyo yadushyiriyeho bishobora kudufasha. Icya mbere yavuze yuko ibihe bisigaye yabishyize mu byumweru 70. Ibyumweru 70 tubona mu basobanuzi ba Bibiliya batubwira yuko habaho ibyumweru by'uburyo bubiri. Habaho icyumweru cy'iminsi, ni ukuvuga iminsi 7, hakabaho n'ibyumweru by'imyaka, ni ukuvuga imyaka 7. Mu bijyanye n'iminsi, iminsi 7 igize icyumweru kimwe. Mu bijyanye n'imyaka, imyaka 7 igize icyumweru kimwe. Therefore bakanzura yuko ibi byumweru 70 bavuga ari imyaka 7 igize icyumweru kimwe. So imyaka 7 gukuba 70 ni imyaka 490. Ahangaha Abisiraheli bari Babyloni. Dukomeze ku murongo wa 25. Uhereye igihe bazategekera i Yerusalemu bayisana kugera kuri Mesiya umutware, hazabaho ibyumweru 7, maze habeho ibindi byumweru 62 bahubake basubizeho imiharuro n'impabu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Bene data, dukomeje muri iyo interpretation tubona yuko ibijyanye n'uburyo bubatse Yerusalemu murabizi kuko Nehemiya yasenze akumva amakuru avuye Yerusalemu yuko habaye umusaka, inkuta zasenyutse. Murabizi inkuru za Nehemiya murazizi, n'abamufashije kubaka n'uburyo Yerusalemu yongeye kubakwa, n'uburyo inkuta za Yerusalemu zongeye kubakwa. Amateka rero atubwira igihe byabereye. Iyo tubaze ibyumweru 69, murabyumva yavuze ngo hazashira icyumweru kimwe n'ibyumweru 62. Byose hamwe n'ibyumweru 69. 67 na 2 kongeraho ibyumweru 7 egari 69. Ibyo byumweru 69 ni mu bikuba n'imyaka. Muraza gusanga ndabikuba nanjye ahangaha ibyumweru 69 dukubye 7 ni imyaka 483. Biragenda bikagwa neza ku gihe umunsi umwami Yesu yinjiraga i Yerusalemu mu cyumweru cyabanjirije kubambwa kwiwe. Bakavuga ngo hashimwe uje mu izina ry'Uwiteka. Ni imyaka 483. Uhereye igihe inkuta zubakiwe igihe cyaba Ezra kugenda ukageza muri icyo gihe. Tubona yuko ibyo byumweru 69 byashize. Sinzi niba twemeranya ko
kuri interpretation iyo myaka 483 iragenda neza ikagwa muri 30 after death. You can read your own history, mateka yawe ugaza kubibona. So niyo mpamvu tufite avantage twebwe ko dushobora kubibara, kuko yamubwiye ngo uhereye Yerusalemu bazayubakira, bimubwiraga bitaraba, kugeza kuri Mesiya umutware hazabaho ibyumweru 7, habeho n'ibindi byumweru 62. So iyo duhereye rero ubakiye Yerusalemu bagasubizaho iyi miharuro n'impamvu nk'uko babivuga, akabikora mu bihe biruhije. Murabizi ko barwanaga, umwe afite intwaro ukuboko kumwe, ukundi afite niba ari umwiko yubakisha kumukunda kurwanisha. Daniel rero yabigiraga mu buhanuzi. Tubibaze tugasanga ni imyaka 483, bitwereka yuko ibyo byumweru 70 yavugaga atari ibyumweru by'iminsi, ahubwo ari ibyumweru by'imyaka, nk'uko koko n'abasobanuzi babiri babivuga. To me, I see no problem here. Turabyemeranya? Okay, so natubyemeranya rero. Hari ikindi cyumweru rero atatubwiye, ari cyo cyumweru cya 70. Atubwiye ibyumweru 7 n'ibyumweru 62 bihwanye n'iminsi 69 biziranamo mu kuza kwa Mesiya, nuko Abisiraheli nyine bamushashiye ibishura bavuga bati hozana hozana, nubwo nyuma y'icyumweru kimwe baje kumwica. Ikindi cyumweru rero kimwe no kuvuga imyaka 7 yindi isigaye irazana no kuza k'umutware uwo mugome batubwiye uzagirana isezerano rikomeye n'abantu babo. Kandi icyo gihe cy'uwo mutware ndanoniye twasome ku murongo 26 na 27. Ibyumweru 62 nibishira Mesiya azakurwaho, dugena ku gupfa kwa Kristo nyine. Yinjiye mu cyumweru kimwe gikurikiyeho baramwica, kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'umutware uzaza bazarimbure umurwa n'ubuturo bwera. Turakomeza, murabizi ko Abaroma niko biri twereka ko ku ngoma y'Abaroma aribwo nyine umwami Yesu bamwishe, kuko nabo bafite n'igihano cy'urupfu nibo bakizanye, byari mu matwambe cyo kubamba umuntu, nibwo buryo babambagamo Abaroma. Hanyuma rero ubwami bwabo murabizi ko bw'imvedinze Israheli, kandi umwami waje gukurikiraho ngo bavuze ngo abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa w'ubwoko bwera. So uyu mutware uzaza barimo bavuga niwe wa Antikristo batubwira. Mu kutubwira ngo aba agents biwe, agent ni abantu n'ubundi bakorera muri wa mwuka wa Antikristo. Muraza kubibona neza yuko ubu bwami bw'Abaroma nyine bwari buri icyo gihe, bavugaga yuko ariko bwasohozaga umugambi wa Satani. Nibo batotezaga Abakristo, intumwa zose hafi 12 zose nibo bazishe. Murabizi uko bishishije Yakobo inkota, murabizi uko bafunze Petero, ariko kubw'amahirwe we na Sira nijoro Imana ikaza kubagenderera, n'abandi bizeraga ndetse bigatuma batatana kubera ko babahanye kugira ngo batotezwe. Murabizi byaba Claudius na Nero, amateka arabitubwira uko baje batoteza abizera Yesu Kristo muri icyo gihe. So niyo mpamvu rero yayise ngo n'abantu b'umutware uzaza. Mu Cyongereza sinzi ukuntu bavuga, unfortunately mu rugo umuriro wagiye, sinshobora gusoma Bibiliya y'Icyongereza iri hard copy, ariko nimusoma hagira dusomera Daniel ibice 9 umurongo wa 26 twumva icyo abantu b'umutware uzaza uko bahavuga mu Cyongereza. Anyway, I can have it kandebe kuri iPad, ariko nagira wagena mbadusomere Daniel 9:26. The people of the prince who shall come shall destroy the city and the sanctuary, and the end thereof shall be with the flood. Unto the end of the war, desolations are determined. Bavuze ngo ibyo byumweru 62 nibishira, kongeraho cya byumweru 7 batubwiye, Mesiya azakurwaho, the Messiah shall be cut off, azicwa, but not for himself,
of course birumvikana ko atazaba azize amakosa ye cyangwa ibyaha bye. The people of the prince babise ngo ni aba agents cyangwa se abantu b'umwami uzaza. The prince bari muri P, small p cyangwa se p minuscule, bigaragaza ko ari umwami ariko utari umwami Yesu, ni P. baza destroying the city and the sanctuary. Iyo dukurikije amateka tubona ubwami bw'abaroma mu mwaka wa 70 nyuma ya Yesu Kristo amaze gupfa, i Yerusalemu barahasenye, barongeye barahasenya, ndetse n'urusengero bararusenya. Nushaka gucukumbura urasanga ahantu hari urusengero uyu munsi mu 2020 mu murwa wa Yerusalemu, rwa rusengero rwagiye rusenywa. Of course Salomo yabanje kurwubaka rwa mbere, nyuma bagenda barwongera kurwubaka ba Nehemiya, Herode arongera araza ararwubaka. Tuza kubona yuko rwa rusengero uyu munsi ahantu ruri ntago ahantu rwari ruri hari umusigiti. Ushobora kugenda kuri Google ukagenda ukahareba, ntago Dr. Kenneth arabakoze cyane. Twatinze ubundi twakabaye dusoza saa 9:30 ariko twatangiye dutinze, bisa naho turi mu kirere, ariko nahangaha tugiye gusoreza. Thank you so much. Tuzakomeza ejo iminota nk'itanu gusa turaba turangije. Nandimo nsobanura yuko iyo turebye igihe nkuko 25 batubwira, abaroma nibo basenye urusengero rw'i Yerusalemu, basenya sanctuary ndetse basenya n'umujyi icyo gihe. Ngira ngo ni muri 70 nkuko amateka arimo abitwereka. Ibyo rero babibariye batubwira yuko bihwanye nyine bizaba nyuma yuko Mesiya akurwaho. So icyumweru cya nyuma rero, iyo Bibiliya ikivuga nk'icyumweru kiri unique, ntago gikomereza kuri ya 60 na bya 69, ahubwo batubwira yuko uwo mutware nyine abantu be nibamara gusenya Yerusalemu, nimbure uwoherezo rye rizaba ari nk'utema mu mwuzure, intambara n'ibyago zenda bigeza ku mperuka niko bitegetswe. Uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye. Noneho tugeze kuri Antikristo ukaza asezerana n'abantu benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe. Nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo, umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Tubona yuko Antikristo yategekeye kuzamara icyumweru kimwe cyangwa se igihe cye, nubwo wenda azahishurwa mu cyumweru mo hagati nkuko babitubwira ngo nibigeramo hagati umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira. Ejo tuzabibona yuko ari mu byahishuwe ibice 13, ni muri kimwe cya kabiri cy'igihe cy'imibabaro ikomeye. Tubona yuko Antikristo igihe cy'imibabaro kigiye tubona ahangaha cyo kubitora bitari mu isi, ari igihe cy'isezerano nyine isi izaba irimo iri kumwe n'ubwami bw'umwijima, ari igihe cy'icyumweru kimwe gihwana n'imyaka 7. So hari ibindi byinshi bihamya muri Bibiliya yuko iki gihe cy'imibabaro ikomeye kizaba ari igihe cy'imyaka 7 igabanyijemo kabiri, ni ukuvuga imyaka 3 n'igice wongeyeho imyaka 3 n'igice bikaza ku imyaka 7. Niho rero tubona that is how I read Daniel 9:25-27. Niko nsoma Daniel ibice 9:25-27, nkurikije n'ibyo mbona koko ababihaye ubusemuzi bari mu kuri, nanjye niko mbona bitekereza. Sinzi rero niba ushaka kugira ikindi kintu yongeraho ku byo yatubwira ku bijyanye na Daniel ibice 9 murongo kuri iki gihe kijyanye n'ibihe by'imibabaro ikomeye bizabanziriza kuza kwa kabiri k'umwami Yesu. Yes, Mary. Numva ahubwo twasoreza aho wenda ejo akarugo tuzakomereza aho ngaho. Okay. Tugeze kuri point nziza. Ya twatugeze kuri point yo kureba ibihe, ubwo tuzabireba ejo ibijyanye n'ibihe neza, ariko nanjye nanivuze ko niba ndi umushaka kugira icyo avuga, asaga naho ni hari ijambo yafata umwanya nawe akagira icyo yongeraho, cyangwa se icyo atubwira niba nawe turi buze gusoza dusenge dushima Imana. So mwakoze cyane. Akoze. Rero ndumva ikintu cyadufasha kugira ngo ejo tuzakoresha umwanya mutoya, ko murabona ko uyu munsi twafashe umwanya munini cyane, nabwo tukaba tugiye tudafite picture yuzuye.
ndabyumva ko hakirimo rwose confusion n'ibibazo byinshi, ariko nitufata iyi study nayisharinze kuri WhatsApp, nitugenda tugasomamo ibi byanditswe, noneho ahubwo tukaza dufite picture yuzuye twabisomye, bizadufasha kugira ngo nihaba hari n'ibibazo tubashe kubisubiza ariko in context. Ibibazo biza gusubizwa n'ibindi tutarageraho nanone tukabyavoidinga, biraza kudufasha cyane. Twese twari twasomye Daniel ibice 9, sinzi niba hari undi muntu wahaye interpretation itandukanye n'iyo ngiyo mbere yuko dusoza. Niba interpretation duhaye Daniel ibice 9 25 niba ihuye n'iyo ngiyo niyo nawe wari wayihaye, that's well and good. Niba bidahuye watubwira, otherwise turasoje. Ntabwo byoroshye gusobanura ibintu by'ubuhanuzi, ariko turizera ko Bibiliya nyine yanditswe kugira ngo tubisome tubimenye. Dushobora kubisoma rero niyo tukabisoma tukumva uko tubisobanura, cyane ko ibintu byinshi birimo hano rwose byanditswe n'abantu batabyandikiye, abantu bafite ubundi buhanga bwo kuzabisoma, ahubwo babisomeraga itorero hagati, abisirayeli bagafata umwanditsi akajya imbere akabasomera bose bakumva. So by the Holy Spirit, kubwo kwizera n'umwuka wera no gusoma, turatekereza ko rwose ibibazo biriho no kutamenya kujyanye n'iminsi ya nyuma ari nayo yatumye iyi topic tuyifata, kuko ubundi itari iri kuri yamfasha nyigisho ari iyi ngiyi. Mwumvishije ibijyanye n'ikimenyetso 666 n'ibindi byose tuzabireba ejo, kugira ngo byaprayinge kwiranga muntu cyangwa kuri tap and go, mu by'ukuri ni amarorerwa akomeye. So niyo mpamvu iyizi nyigisho Imana nidufasha wenda tuzazisoza nko kuwa mbere. So mwakoze rero cyane. Niba nta muntu niganye ijambo n'umwe cyangwa ikintu yumva cyatasharinga, ndumva tubusabe yuko wenda mwene data Emery yadushimira Imana tugasoza. Ubwo ejo tuzatangira saa 12 zuzuye. Reka dushime Imana. Mwami Yesu tugushimiye umwanya wose waduhaye kubw'ijambo ryawe no guhishurwa gukomeye cyane kwagaragaye, ndetse tunagusaba kugira ngo iri jambo ryawe uduhaye muri uno mugoroba rigire umumaro, ritwigishe, rimanukire kugira ngo riduhugure twebwe abakwizera n'abagukurikiye, tuzabashe guhishurirwa uko umusku uza n'undi ukurikiyeho iby'ijambo ryawe. Reka uhe umugisha Yves na Ben, uhe umugisha buri muntu wese wakurikiye, ndetse tunasanga udushoboze kuzaboneka ejo, ndetse n'abandi bose. Ni mu izina rya Yesu twizeye, amen. Murakoze. Abantu bashobora gushyiraho video tugasuhuzanya, afite kacyayi hafi bakakanywa. Imana ibahe umugisha. Ariko ufite birantega nta cyamubuza rwose. Wakoze cyane mwese kubana natwe. Nta bindi, amateraniro yarangiye. Turaza guhashyira kuri YouTube uyu munsi kugira ngo umuntu ushaka kongera gusubiramo aze kubyumva.